Bakina Rwanda ni amagambo abiri asobanura kina Rwanda. Uno mushinga waje yatewe n'ibikorwa n'igihe gihari hari n'ubukira cyahari ariko igihe twari turi muri lockdown kubera icyorezo cya COVID-19. Noneho abantu bari kwibasa abana mbese bakore gute ni gute dushobora kwigisha abana mu buryo butandukanye. Ariko twebwe nka Kinyarwanda twumvisha indirimbo twumva ni indirimbo irimo actually ubutumwa dukeneye. Twumva yuko byaba byiza tuganira na Juno Kizigenza tukareba kuntu ino ndirimbo ye na DJ Higa na DJ Rusam twayikoresha noneho mu gutanga amakuru atandukanye. Nkimara kumenya about Kinyarwanda, nkimenya icyo bakora, their mission n'ibindi, naba inspired na mission yabo. Iyo ushobora gukina uririmba ukaba umusanyi like me, you know. Hanyuma haza kuzamo abantu b'abaterankunga batandukanye bagiye batanga ubushobozi hirya no hino, amafaranga wenda yo gukora ikintu runaka n'ikindi kintu runaka, ariko nanone akaba ari abantu tukaba dukorana n'abantu cyane cyane basobanukiwe n'ibintu byo gukina. Ni ukuvuga ngo gukina buriya ntabwo ari ugukina gusa, ariko habamo logike nyinshi cyane. N'imikino buriya y'abana iratandukanye. Hari umukino ufasha umwana kuba yakundana na bagenzi be neza, hari umukino ufasha umwana kugira ngo amenye ngo yifitemo izihe mpano runaka, hari imikino ufasha umwana gukomera endurance bitewe niba nk'imikino ya siporo n'ibindi bintu nk'ibyo byose. So tugenda twifashisha abantu batandukanye kugira ngo tugire izo expertise. Kugeza ubu mu Rwanda dufite abapartenaire batandukanye, harimo abitwa Lego Foundation, harimo UNICEF, harimo abagide, umuryango w'abagide mu Rwanda, harimo Agati Library na Kigali Public Library. Urebye tugenda dusaba buri muntu wese ufite icyo yaduha cyangwa ufite ubumenyi butandukanye mu myigire n'imikinire y'umwana ko yaza akadufasha muri iyo sens. Mu minsi ishize twaje gutungurwa no gushimishwa cyane n'indirimbo Juno yakoze yari irimo ubutumwa bwo gukina. So ndibuze kumureka ivugire uburyo yayikoze, ariko twebwe nka Kinyarwanda twumvisha indirimbo twumva ni indirimbo irimo actually ubutumwa dukeneye. So bijyanye n'ibikorwa dukora n'ukuntu tubikora, kubera ko ibikorwa byacu byinshi tubikora dukoresheje ubukangurambaga, itangazamakuru, social media cyangwa se ibinyamakuru bitandukanye. Twumva yuko byaba byiza tuganira na Juno Kizigenza tukareba kuntu ino ndirimbo ye na DJ Higa na DJ Rusam twayikoresha noneho mu gutanga amakuru atandukanye. So atwemerera yuko yazaza guperforminga mu bikorwa byacu dufite turi gutembera mu gihugu ahantu hatandukanye, ndetse anatwemerera yuko amwe mu mashusho ye yazafatwa na Kinyarwanda tukayisponsoriza kugira ngo dukorane dufatanye twese kugira ngo noneho ubutumwa bwo gukina bugere kure. So urebye muri rusange niho umubano wacu waziye, binabaho yuko nyine na wa n'umuntu yari usanzwe akunda gukina. So igihe twumvisha indirimbo, twumvisha ari indirimbo ihura n'ibikorwa byacu, tubona ababyeyi benshi baduhamagara, ababyinshi benshi batwandikira batubwira yuko byabafashije kumenya gukina n'abana babo. Noneho turanabibona, urumva ugenda ubibona ahantu hatandukanye. Nk'urugero urabona ko nk'ejo bundi n'umujyi wa Kigali wakoze car free zone y'abana yo gukina, urumva. So ubuntu bw'ubukangurambaga nk'ibi ngibi ukomeza ugenda ubikora, noneho n'abandi bakagenda bakujoyininga. So ariko impact irahari, yakoze indirimbo urumva, ugenda ubona impact nk'izo ngizo gahoro gahoro zituma abantu bashobora kujoyininga. Nk'uko of course nanjye nabaye umwana, kandi nzi kuba umwana no gukina n'abandi bagenzi banjye, hari byinshi nagiye mbigiraho, hari exposure nagize kubera ibyo bintu, hari different mind na developing kubera ibyo ngibyo. So nkimara kumenya about Kinyarwanda, nkimenya icyo bakora, their mission n'ibindi, naba inspired na mission yabo yo like play but learn and stuff nizo, then mba inspired nabyo. I was like, why can't I have my part? Mukwinspiring abana ko gukina
bitari just for fun gusa bishobora kukubyarira izindi nyungu like wakuramo career ushobora gukina uririmba ukaba umusanyi like me you know. So nuko nguko then I went in the studio ndagenda nkora indirimbo then nabo barayikunda twemeranya ko tugomba kugirana partnership yo gukorana kuri iyo project nagenda mu caravan yabo. They invite me, nkaririmbira abana cause mu busanzwe ngenda umufana w'abana cyane kabisa. I love playing with kids. Ndetse no kubi inspiring nabyo, it's another part mba ngomba playing in my society. So I was like, why can't I partner with them? Tukagira a project, nuko nguko byaje, and they agreed, now we are working together. So yakoze ino ndirimbo arayisohora ku mafaranga ye. Hanyuma noneho mukureba ko ibikorwa bye n'ibikorwa twari turimo icyo gihe nibwo twabonye yuko bishobora guhura. So ni nayo mpamvu rero twamutumiye. Urebye igikorwa tuzakora cyane kurusha ibindi ni kumufasha cyangwa se kwishyura production costs za video. Ugurumba kubera ko n'ubusanzwe akunda gukina, ariko turagira ngo tuzakore video buryo izaza iri mu bukangurambaga. Donc irimo ubutumwa none mu buryo bwa bwimbitse bw'amashusho. So hi yemeye kudusanga rero mu gitaramo hanyuma natwe noneho twemera yuko kubera ibyo bikorwa byose yakomeje kuduha natwe twemera yuko party yacu twazagira icyo twishyura mu gihe video production izabiri gukorwa. So the challenge yacu ni ukureba ngo ababyeyi basobanukiwe no gukina k'umwana. Urumva and then nicyo kibazo dufite gikomeye cyane. Kubera ko kugeza ubu ngubu abantu benshi baracyatekereza yuko gukina ari ugutumwanya. Urumva na nubwo babona akamaro ko gukina. So akenshi niyo tujya tubibona no mu mapost. Wa postinga wenda nk'umuntu ari gukina ukumva umuntu avuze ngo mbwo murahaze shango none se ngo waba burayi mukabona umwanya wo gukina. Urumva ariko twebwe icyo dushaka ko abantu bamenya ni uko gukina sa amafaranga. Gukina si uguhaga. Urumva buriya ukina n'umwana mugakora n'amabigibigi. Urumva cyangwa se mugakina ya mikino y'amaboko umwana biramuruhura biramufasha akungura ubundi bumenyi. So challenge dufite ikomeye cyane nuko abantu benshi batarasobanukirwa gukina. Akaba ari nayo mpamvu vraiment dukomeza gushaka gukorana n'abantu benshi kugira ngo bumve ko gukina atari uguhaga cyangwa se guta umwana. Kwisanga muri iyo projet ni ukugira ngo umuntu abanze asobanukirwe ko umwana we mushiki we murumuna we umwana w'umuturanyi umwana yigisha ko gukina ari uburenganzira bwe. Nicyo kintu cya mbere. Uko azabikora kose ntacyo bidutwaye. Ntabwo ari ngombwa ngo yumve ngo ari muri Kinyarwanda. Urumva ni nayo mpamvu twakubwiye ko dukoresha cyane cyane uburyo bw'itangazamakuru n'ubukangurambaga butandukanye. Twebwe turagira ngo umuntu wese namara gusobanukirwa gukina icyo ari cyo ahita avuga ati noneho ngiye kubigiramo uruhare. Uhita ukina n'umwana wawe, nuhura n'umwana w'umuturanyi mukina. Niba uri mwarimu nubona abana bari gukina ugende urebe ukuntu bari gukina. Buriya ushobora kugenda ukareba ukuntu abana bari gukina ugahita ukuramo ibintu byinshi cyane utari uzi kuri abo bana. Urwo ni rwo ruhare dushaka ko umuntu uri Rusizi, umunyarwanda uri ahantu hose ari aho ari rwo ruhare abigeramo.